Muraho mwese, wowe washobora gukurikirana video zanjye, nitwa Mapendo Rosa nkuko bisanzwe, channel yanjye nda host care, nkaba mushishikariza kuba wakora kuri subscribe, ugakora share, ugakora like, ugakora comment, byanshimisha cyane. Uyu munsi rero, mbere na mbere reka maze nshime Imana, Imana niyo kubahwa, Imana ishobora byose, Imana y'ukuri, Imana y'umukozi w'umuhanga, ntiyasingizwe Imana, Imana yaturemeye ibiti, turemera ibyatsi, bizadutunge twe n'imiryango yacu, ibishyiramo n'imbaraga z'igisagirane kugira ngo bizatuvure ntiyasingizwe rero iyo mana imana niyo kubahwa ibihe byose imana igira impuhwe igira imbabazi ntiyasingizwe imana yacu amen ndagushimiye rero wowe ubasha gukurikirana ama video yanjye muri abantu beza nanjye ndabakunda uyu munsi rero ndashaka twige isomo ryiza uburyo abarozi batwara abantu amafaranga ukaba wakora cyane ariko wajya kubara amafaranga ukayabura ikibazo kirahari ugasanga ingo nyinshi zisenyutse zisenywe n'icyo kintu umugabo agashinja umugore ati amafaranga wayatwaye umugore akavuga ntayo natwaye hari n'igihe uhereza umuntu akazi ukajya uvuga ngo wandiye amafaranga iki kandi ari izindi nzira z'abarozi baza bagatwara amafaranga mu bintu biri abstrait wowe ntabwo wabasha kumubona ariko baraza ibyo bintu nshaka kukubwira no mbabwire n'umuti uburyo mushobora gukoresha wowe ufite icyo kibazo cy'inyatsi ukora amafaranga par example ibintu no gucuruza kubicuruza biri ku mubare ukacuruza ukacuruza hanyuma wajya kubara amafaranga kandi uzi neza ko abantu bose bakwishyuye amafaranga ukayabura okay reka rero dutinde reka dutangire twinjire mu isomo pare inzira yenda ndavu inzira ni nyinshi ariko reka mvugeho nk'inzira enye abarozi bazamo bakihinduranya bagatwara amafaranga y'abantu ugakora ugakorera ubusa amafaranga ukayabura sibyo boreka tugere inzira ya mbere abarozi bafite ububasha bwo kohereza umudayimoni hari umudayimoni ushinzwe kwiba ateza n'ibindi byago hari abarozi rero bafite baba bafite umudayimoni umudayimoni bakamubwira ati genda hariya ibuna kujye kunzanira amafaranga umubare w'amafaranga mutumye uwo mudayimoni araza wowe ntabwo ubumubona akinjira kuri kesi uhahagaze agafungura tiroire neza agakoramo amafaranga ashebuje yamutumye nimba mubwiye uzane n'ibihumbi icumi nibyo azana nimba mubwiye uzanemo inote ebyiri niza amuzanira nimba mubwiye tufate inoti icumi nimba ari inoti makumyabiri nimba ari inoti iz'umutumye niza azana agakoramo agashira shebuja amafaranga yamutumye sibyo noneho rero iyo ni inzira ya mbere inzira ya kabiri abarozi baragenda bagashaka kiriya gisiga cyitwa igihunyira igihunyira ni igisiga ariko abarozi bajya bagikoresha mu bintu byinshi aragenda agafata igihunyira ijisho rimwe agenda agafata igihunyira ijisho rimwe bo ntabwo ari ngombwa ko amenya ibindi bavanga kuko sinkeneye kuyoba n'amafaranga bo hari ibindi avanga yarangiza kuvanga agafata rya jisho akarisekura akaryanika rikavamo agafu akavangamo n'ibindi yarangiza kuvanga akisiga iyo abyisize araza ntabwo umubona nubwo aba ari ku manwa araza aviwe nta muntu keretse umurozi niwo wabasha kumubona nawe ufite ububasha bwo kubona abandi barozi cyangwa yenda wakoresheje ya miti nababwiye ukaba wabasha nawe kumubona aka araza akinjira aho hantu ukorera yamara kuhinjira akinjira muri tiroire ahantu hose wabitse amafaranga nshuti yanjye ahantu hose wabitse amafaranga nubwo wayashyira muri ka gakapu bashyirana imbere araza aguhagarara imbere ntabwo mumubona masikini agafungura agakapu neza agakoramo amafaranga ayashaka akigendera cyangwa akanayatwara yose none ukabira rimwe umusazi hari abantu bafite ibibazo nk'ibyo ugasanga umuntu yasobanura abantu ngewe nari mfite miliyoni eshanu nazibuze nari nzifite ahangaha ariko nazibuze kubisobanura biragoye ntabwo bisobanurira umugabo ngo amafaranga nayabuze ntabwo bisobanurira umugore ngo amafaranga abavuga turayibye we
urayibye urayibye nta nubwo byahura muhita musenya ako kanya. Noneho iyo ni inzira ya kabiri. Inzira ya gatatu, abarozi, umurozi aragenda agashaka ipusi y'icyana, ikibwana k'igipusi kitabona kitari cyabona, n'ikibwana cy'imbwa kitari cyabona amaso gihumye. Ibyo bintu bibiri yabibonye, hari ubundi buryo abikoresha. Ntabwo ari nk'uko mbivuga, sinshaka no kubimenya. Iyo abikoze arabyisiga, akaza aho wowe ukorera, akaza aje kukugurira. Ntega amatwi neza, akaza aje kukugurira. Tuvuge par exemple, aguhaye inoti ya bibiri, aguze ibintu yenda bya 500, wowe kujya kumugarurira ukamugarura nk'ibihumbi makumyabiri, ukamugarura ibihumbi makumyabiri cyangwa 30. Ni ukuvuga ngo ya miti aba yisize ifata ikagutubura umutwe, ntubashe kwibuka amafaranga yaguhaye, ahubwo wowe gusa ukamwihera amafaranga n'umutima mwiza, ukamwihera amafaranga akigendera. Yamara kwigendera, noneho rero wamara gutaha mu rugo, ugatangira ukabara amafaranga, ukabara amafaranga ukayashaka ukayabura, nshuti yanjye, ukayabura ugasanga wakoreye igihombo, ukicara ese ninde na hayideni, ukamubura. Ese hari abagiye batanyishyuye ukababura, ugatangira gukekera abandi bantu tivo, ugatangira gukekera abandi bantu ukavuga ati cyangwa ni runaka waje aranyigira yakoze mu mafaranga. Urumva ibyo byose ni ubwikekwe usanga abantu bafite kubera ibibazo by'abandi babateza. Ugasanga umuntu yishizemo umugabo ngo umugabo amwiba amafaranga, kandi si we umwiba amafaranga, hari ingo, ndi kubivuga, hari ingo zasenyutse kubera ibyo bibazo. Ugasanga abantu bitara ba mwana, eh ni wowe watwaye amafaranga arari hano, undi ati nyamara ni wowe uri kwivugisha, undi bakaba barasenya. Umugabo agakorera umugore business, uwo munyago akaza akirarika mu mafaranga gutyo, bikarangira ufunze ahantu wakoreraga. Umugabo ati hey, vile banaume balikuwa na kiuna bahonga, wahongaga abagabo, wiheraga abagabo amafaranga bakagukuragura ibyinyo, none undebe. Kandi wowe umugore urarengana, urarengana completely, urarengana ntanaho wahaye bombo y'ubuntu. Ariko ibyo bintu nawe ukaba utabisobanura n'umuntu ngo akumve, ukaba utabisobanura n'umugabo ngo akumve, biragoye. Noneho rero ibyo bintu ukajya ugarurira, hari abantu, hari abarozi batunzwe n'ibyo, ugasanga umuntu ntakora ntakora, yirirwa mu rugo yicariye gusa ari kukubara. Uri gucuruza, sawa, ndakuyakuzi. Akaza kukugurira, nshuti yanjye, ukamugarurira amafaranga ari bumutunga icyumweru, akigendera akiberaho. Nuko abarozi bahinduye sisitemu yo kubeshwaho n'imbaraga z'abandi bantu, wowe ugakora iwe akarya, ugakora iwe asarura imbaraga zawe. Turikumvikana? Wowe urakora iwe asarura, ukore iwe asarura. Iyo ni inzira ya gatatu. Inzira ya kane rero, umurozi aragenda, sinzi nimba uri byumve neza, hari uburyo abarozi bica abantu, bakwica, bica umuntu, hanyuma umuntu ntibamushingure, iwe akamusendura, yamara kumusendura iwe akamutunga mu nzu ye. Ibi ndi kubabwira birahari inshuti yanjye. Umuntu wawe ukabona arapfuye, wamukoraho ukumva arashyushye. Tuvuge yapfuye mu gitondo, agejeje saa 8 agishyushye, barezi bamushyira mu isanduku agishyushye, wamukoraho gutyo ukumva ni muzima. Uwo muntu bamusenduye ntabwo yapfuye, aba ari kubareba nk'ariya, ariko adafite ububasha bwo kuvuga ati yewe ibyambayeho ni ibi. Noneho rero ntabwo ushaka gusobanura byinshi, ariko iyo ubonye bimeze gutyo, umuntu wawe ashyushye gutyo, uzahite wirukanka ujye gushaka umwana na w'insina uwumushire ku mutwe. Nk'uko nabivuze, numara kumushira ku mutwe ahita yenda atarapfa, utarabona ko yacikanye atagihumeka, ahita atuza cyangwa ari gusambagurika. Noneho rero ni nubona
yenda ibyo guhumeka byarangiye genda ujye gufata akana gatoya k'insina gatoya gatoya twa twara dutoya tw'insina tema akana gatoya k'insina ugenda ugateke nurangiza kugateka uze umwuhagire nurangiza kumwuhagira umusuka amazi mu kanwa umuntu wazazuka aho wese uvuga ati none ibi ngibi ntago bibaho ibi ndi kukubwira kuriya umukozi wo kumva arashyushye ukumva ko byarangiye nshuti yanjye iyo bamushinguye ntabwo baba bashinguye umuntu wawe bashinguye umutumba tumba wa murozi aragenda akamubika noneho rero amukoresha iki mu kwiba amafaranga aragenda agafata agataka kaba ku giti cy'umukunde agataka kari ku giti cy'umukunde agataka kari ku mizi y'umukunde munsi agacukura agafata ka gataka kariho n'imizi akagafata akagashiraho utuzi agasiga wa muntu yishe sibyo wa muntu yasenduye akamwica ariko mwe mukaba mutamubona nubwo mwamuturanye bamukoresha imirimo y'uburetwa mu rugo nubwo buzima uwo muntu yibera hanyuma rero hari igihe amukoresha amutuma kujya kwiba amafaranga akayamwiba gute akamubwira ati akamusiga ubwo butaka yamara kuba umusiga akamubwira agenda ujye kunzanira amafaranga akagenda iyo ageze ahantu ukorera arinjira neza cyane ntububona abameze nk'umuzimu kubera ko icya mbere baba baramusenduye icya kabiri bamusize uwo muti noneho shebuje n'uri kumuyobora genda ujye kunzanira amafaranga akagenda iyo ageze aho ngaho atora ayo bamutumye iyo ayo bamutumye niyo afata akahita yisohokera nta no ashobora no kumutuma mu nzu yawe kwakundi abantu batahana amafaranga akamutuma mu nzu ntabwo ushobora kumuhisha ntabwo bibaho iwo babona ibyo wowe utabona inzu yawe yose ahantu hose abahabona ntabwo ushobora kuvuga ngo amafaranga nayahisha naha nta muntu uri buyabone umva nubwo waba watoboye igikuta ukayashyiramo kubera ko bamutumye amafaranga arayahumurirwa akahita ayabona genda agakora nk'ibyo ukora kugira amafaranga uyabone akamena urukuta akabona amafaranga akayashyira shebuje urukumva urumva rero abantu bakoreshwa mu ubwo buryo bakakwica bakajya bagukoresha si n'ibyo gusa bagukoresha n'ibindi hari abaguhingisha hari abagufata ku ngufu n'ubwo buzima iyo uri umugore nuko nibyo bagukorera ibyinshi ugasanga mbese n'ubuzima bubi cyane gusenga cyane Imana ikabiturinda mugakoregerageza nyine mugakoresha n'imiti Imana narababwiye birafasha noneho rero hari n'igihe bakuroga akandi ka gatanu hari n'igihe bakuroga kutumva tuvuge par exemple wabonye amafaranga sibyo wabonye amafaranga yenda ntago mbizi inzira ariko hari igihe umuntu abona amafaranga afatika yakamugirira umumaro afatika yakazuye ubuzima bwe cyangwa yariyo yose nubwo yaba atari menshi cyane ariko ku rugero rwawe ukabona amafaranga ukavuga uti aya mafaranga afite nayaheraho nkagera kure n'undi muntu wese ubizi ko ufite amafaranga akakubwira ati aya mafaranga nuyafata neza aragufasha yenda gura parisere yenda bakakugira inama yenda gura gutya noneho bakaguterereza ibintu urukunyumva yenda aho ntibashaka kuyakwiba ariko bakavuga bati agupfira ubusa ntugire ikintu uyamaze bakaguterereza ibintu wowe sasa ikintu ukora nta muntu wumvira n'umuntu ushaka kuza kukubuza ngo ukugira inama nzima uramwanga singushaka mu buzima bwanjye uza kungira inama y'icyo ngomba gukoresha amafaranga yanjye nkande umva nshuti yanjye urahinduka ukaba ikindi kiremwa bakubwira yewe ubuzima bwawe gusa ubwenge bukajya bukubwira kora ibi gurira abantu mu kabari jya muri sortini kora picnic gutya ukumva nibyo ugomba kwiberamo mbese ibintu bidafite n'umumaro n'umwe bizagira icyo bigusigira ubuzima bwawe bikarangira amafaranga ariko ubwo buruzi buba bugifite garanti iyo amafaranga arangiye uhita uba muzima ibyo ndi kuvuga hari abantu bafite ibyo bibazo
uhita uba muzima, wamara kuba muzima ugatangira gutekereza bwe bana we byangendekiye gute buriya bana we bana we bana we amafaranga amafaranga angana kuriya kuko nayakoresheje iki ugasanga utangiye kwicuza trotale uri kwicuza trotale byarangiye amafaranga yarangiye nturi bubigarure ukongera ukaba muzima kongera ugahangayika bundi bushya sibyo noneho rero urumva inzira ni nyinshi abarozi bakoresha bakaza bakiba abantu amafaranga hari n'abantu bagenda gusa bakajya guhaha iyo miti kugira ngo bajye biba abantu amafaranga atari na ba bantu ngo babarozi original cyane cyane ntabwo muzi ko hari abantu muhura nabo ari abatekamutwe intekamutwe zikaza bakagushushanya bakagushushanya ubwenge bakabuyobya mu kandi kanya bakaza kukubwira ati nyura ha amafaranga gutya ibintu byose bakakugera n'ahantu utari witeze kugenda bikaza kurangira amafaranga uyabuze nuko ibintu biba bimeze noneho rero inzira ni nyinshi cyane bakoresha bakiba umuntu amafaranga noneho hari n'ababikora buhoro buhoro akavuga ati akohereza ibyo yohereza nzanira ibihumbi icumi byarasiyo mbo ejo akongera kandi akongera agatuma igintu cyo kuzana bitanu bya cupa ya primisi ntago ndara ntamwe primisi mubimba ngomba kwigotomera bwakongera gucya ubwo yirirwa yibaza ndarya iki icyo nshaka ndanywa iki icyo nshaka akongera agatuma genda shaka genda kwa runaka ujye kunzanira ibihumbi makumyabiri ahorana amafaranga kandi ntakora ukibaza uyu muntu amafaranga ayakura ku bandi bantu baba bakoze ntabwo ari byiza kandi ntiwabimubuza amafaranga y'ubuntu araryoha sinzi ikintu kibamo amafaranga y'ubuntu araryoha aba yararyohewe ntabwo wabubuza ariko ntabwo ari byiza kuko Imana ntabwo iba ibyishimiye nubwo ikwihorera ariko ikwihorera atari uko ishimishijwe n'ibyo ukora Imana irakubwira uti urabikora nka kwihorera urabikora nka kwihora ukagira ngo mpwanye nawe ariko umunsi narakaye uzabibona rero ntabwo abo ngabo najya kubabwira ngo mubireke ariko bibaye byiza mu Amerika noneho rero jyewe mbashaka nihera abantu umuti naho ngabo biyemeje gukorera shitani bibaye byiza babireka mbo ntabwo nabahatira kubireka ni amahitamo yabo jyewe reka mbihera umuti wowe ufite icyo kibazo cyo kubura amafaranga wabara amafaranga ugasanga ntayo wazana amafaranga mu rugo par example uti amafaranga nk'ibihumbi makumyabiri cyangwa mirongo itatu cyangwa magana abiri bwajya gucya mu gitondo ugasanga ufite ibihumbi mirongo itanu cyangwa icumi par example wanaraye wenyine mu nzu iki kintu kikakubera urujijo hari abantu benshi cyane hari umuntu ucecekaga ibibazo avuga se nabwira umuntu gute ngo nabuze amafaranga mba mu nzu jyenyine nta muntu winjiye bakadogo bo baragoye n'abakozi bo mu rugo niba ufite umukozi wo mu rugo ako kanya ararya imigeri arakubitwa ajya gufungwa amafaranga yabaye amafaranga hari abantu benshi cyane bafunzwe kubera ayo makesi amakesi nk'ayo ngayo ugasanga umuntu arazira agaherere arazira abo banyagwa birirwa biba abantu amafaranga kandi ntibabamenye wamubwirwa n'iki se ahubwo ugatangira gushwana n'abantu mubana nabo mu nzu ati nibo batwaye amafaranga abafungwa bagafungwa ibibazo bikavuka tivo ibibazo nk'ibyo rero birahari nibyo rero nguwo muti wowe ubona ufite ibyo bibazo bimeze gutyo sibyo wowe gushwana mbere yuko ujya gushwana n'abantu uvuga uti ni mwebwe munyoba amafaranga yanjye agiye gute nimba ufite amafaranga jya ugerageza kubika amafaranga ahantu hamwe sibyo hari n'igihe batuma ipusi ikaza ikiba amafaranga ikayabashira hari igihe batuma imbeba ikaza ikiba amafaranga abarozi batunze utwo tunyamaswa ni kuvuga ikabashira amafaranga noneho rero genda umuti wa mbere woroshye utari buryo kunagura fata ikara risanzwe ikara nyine amakara ducana fata ikara ugerageze amafaranga yawe yo kuyabika mu buryo butandukanye fata amafaranga uyabika ahantu hamwe hanyuma ufate ikara uterere muri ya mafaranga upfundikire nubwo utapfundikiye cyangwa ukayarambikaho ukarambikaho amakara ntabwo uwo muntu baba bohereje cyangwa ibyo bintu byose navuze
bohereza ntabwo yabasha kuza gukora aho hari amafaranga ikara ririmo. Turumvikanye? Ntabwo yabasha kuza gukoramo ikara washizemo ikara mu mafaranga arashya. Yaba ari wa muntu wapfuye yaje gukoramo gutya arashya. Ahita atangira kubona muri ya mafaranga ari kwaka umuriro agasubira inyuma. N'ibindi byose na wa wundi nyirubwite hari igihe ba nyirubwite bizirana bivuze agakoresha agapusi n'imbwa bw'ubwana butoya akizira aje kukugaruza ya mafaranga gutyo kwa kundi kubera ko hari ayaguha ukayafata ukayashyira mu yawe kwa kundi yashize mu yawe ubwenge buratakara iyo uri kubara ntabwo umenya iyo ugiye kumugarurira umugarura menshi ariko iyo yafashe kuri ukayashyira mu yandi hari mu ikara ntabwo ubwenge bwa buyoba uramugarurira neza pa akira yawe agatangira kuvuga bigenze gute uwo munsi akarata ukumva uwo ni umuti wa mbere uwa kabiri yenda ujye gushaka ndurele ntabwo mbizi mu kinyarwanda kandi ngiye mbona tudasa n'iki tudasa n'intoboto intoboto bifite utuntu tuduheriheri ariko utu tubuto nta duheri dufite urabona ko nta duheri nta n'agaheri na kamwe kandi igiti cyacyo kigira amaho sibyo ubwo rero izi ndurele nizufata ufata kamwe ugashaka urushinge sibyo wamara gushaka urushinge n'akandi kamwe ugasesekamo hagati nk'uku nguku wamara gusesekamo ariko ntuhinguranye urushinge muri runo rubuto rwa ndurere nturuhinguranye gutya ahubwo sesekamo ugarukirizemo gutya umwisha ariko ntusesekemo fata rwa rubuto rwa ruri urushinge rujugunye mu mafaranga sibyo rujugunye mu mafaranga yaje agakora agashaka kuza gufata amafaranga yawe hari ibintu abarozi batinya batinya urushinge amakara n'iriya ndurere ntashobora kuza ngo yegere amafaranga yawe araza akahita asubira inyuma ntabwo ashobora gukozamo amaboko ngo ukuboko kwinjire abashe gukoramo akuremo iki akuremo ibyo amafaranga yawe sibyo ndi muto wa gatatu uragoye hari ibyo mutabona yenda igihunyira ubwo yagwihihunyira wabubona ariko hari ibindi ugomba kuvanga nabyo ntabwo mu Rwanda wapfa kubibona ariko koresha izo nzira ebyiri nguhaye sibyo izo nzira ebyiri nguhaye ziragufasha s'il te plait ugire gute ureke ibibazo byo kuba bakwiba amafaranga utangire ushwane n'imiryango utangire usenye urugo hari abasenye ingo ku gutyo n'ubwo buzima akaba n'ubu ngubu yicaye mu mutima wavuga ati umugore yandiye amafaranga akamuha ngo umugore muzima uterura miliyoni ebyiri umugore muzima wanyibaga amafaranga nazana miliyoni nkasanga nsigaranye ibihumbi magana atanu nsigaranye ibihumbi magana atandatu cyangwa yakuyemo ibihumbi magana abiri kugira ngo akomeze yibe buhoro buhoro hari abantu benshi cyane basenye kubera ibyo bibazo bimeze gutyo hari abantu benshi cyane bafungishije abandi kubera ibibazo bimeze gutyo kubera amafaranga ukabura amafaranga bakadogo bakagishema ati kadogo yayatwaye ati uyu mukobwa yayatwaye bo yenda abantu bari mu rugo ukabafungisha cyangwa iki cyangwa umushyitsi wanahageze nawe agahura n'ibindi bibazo nshuti yanjye ibibazo nk'ibyo birahari rero nimba ubona ko ibyo bintu biri kuza mu rugo iwawe wabuze amafaranga make akenshi abo bantu ntabwo bayaterurira rimwe batwara make hanyuma petite apti aka kuko abashaka ngo akomeza gusorome agusigira umutahe kugira ukomeze ukore azabone ukuntu agaruka kuko aho yatwaye yose ntawahita uba umukene nkawe arakureka agatwara make agutunga ukabaho umukorera mbese ukajya ukora yinjiza inyungu wowe akabonye we akazinjiza ubwo rero nguhaye umuti irwaneho shoti yanjye ntabwo ngutumye kuragura ntabwo ngutumye kujya mu bapfumu ntabwo ngutumye iki ikara amakara wirirwana nayo mu rugo rwawe mbo iyi ndurere yo ntabwo mbizi ko uri buyibone ariko hari n'abantu baziziye na mu kinyarwanda babibwira abandi mu kirundi ho n'ibindi bintu ntabwo ariko ntabwo mbizi neza ko ari intobotobo
intobotobo ifite utuntu tuduheri inshuti yanjye utwo tuduheriheri rero mbona bitandukanye nanjye negeze ku ntobotobo ndareba iyo ni ya nyapori inyanya zo mu ishyamba intoryi z'ishyamba sinzi rero ukuntu nimba ari intobotobo nimba ari utuntu tubiri ariko turi mu bwoko busa ntabwo mbizi ariko mbona bidasa ubwo rero wowe abantu bazi ibintu kuri tuno tubuto kubitandukanye yenda bavuga izina neza gye naguze nabajije abantu ntago bari nabo barabyitiranya abane nago babizi rero ndashaka niyo mpamvu nakweretse ifoto ugerageze nubona nutugwaho ariko ntago ari ntobotobo yenda nushaka yenda nubwo kuri ntobotobo ariko ukabona ntaduheri ifite abari uwo niwo muti nshaka wowe kujya gufata intobotobo oya ntago ari intobotobo ngutume intobotobo zifite uduheri ubitandukanye neza keretse nubona izo ntoryi nyine z'ishyamba zidafite uduheri sinzi aho uri budukura ariko buriya turahari njye ntatwo mbona noneho rero ukore muri ubwo buryo nushaka unatanga amakomande hari ababizi genda ntabyo nzi n'undi ntabyo azi ariko hari ababizi ubwo rero ndumva umuti nawe utanze murakoze cyane kumva videwo zanjye imana ibahe umugisha ijoro ryiza.